Ubu koko mana, ubu ngubu koko, ubu ngubu mama azaza ryari koko? Ubu nzakomeza njye ndara hanze gusa koko? Ubu ngubu nzabivamo, nta n'ahantu mfite ho kujya. Si ubu koko mana yanjye koko, utabigenza ute koko? Si ubu koko mana, wampaye inzira koko mana yanjye koko? Nta gikozi cyo mu rugo nacyo. Ego ko mana yanjye, mwana wa kuri hano. Mana w'Imana. Waraye nsuhuze, kuri hano uri gukora iki se? Siko naraye hanze se, hano naraye se. Iki? Niho naraye. Iwanyu habaye iki? Cya gikozi cyo mu rugo cyaranyirukanye kuva mama yajya hanze. Ngo iki? Cyaranyirukanye. None aha niho waje kurara? Ibaze, naraye hanze yanyirukanye. Ibaze ko yari yashyuhije n'amavuta ngo yazayamenye. Haguruka, haguruka, arambona iriya mbwa ngenda nsigana nayiturumbujemo irataha nta soni, ntago nkira siko yanakinze. Ariko wa gikobwa ntabwo nakwiye wa iki gikobwa ubundi gifite abadayimoni, kuko wa gikobwa ufite abadayimoni mu mabere yanyu. Iki? Subiramo numve, subiramo numve, mabere yanjye? Nangize ngo ni wa mukobwa mubi. Hanyuma utukaba utazi nabuze. Ko tutabamenye hajya. Ushaka kumenya se? Ntabwo twamenya, cyokora ndabona usa na wa murozi Kamarizo wari hepfo munsi yo kwa Gakwaya. Muranyumvira ngeze naho nitwa umurozi? Oya. Mu rugo rw'umwana wanjye. Uri mabuja mukuru se cyangwa uri nyina wa mabuja? Imbwa nkamwe iyo muhaze mugereka basohojeho akaguru ku mutwe. Oya, ntabwo nakamugerekaho databuja, kuko kwaba ari ukumusuzugura. Hanyuma si ibyo uri kugira ni ibi? Nimba ubwo uri umuntu ukomeye mu muryango, karibu. Karibwe mu nda. None se mwari muje kudusura mabuja na bosi? Ngeje kureba umwana wanjye nsanga wafashe umwana uramwandagaza uramwirukana. Ni gute wifata ukirukana abana mu rugo? Oya. Iwabo. Ntabwo nigeze mwirukana, n'ukuri kw'Imana. Umeze bite mudugu? Yeah, meze neza. Amahoro? Ni amahoro. Iyi modoka yawe se? Yeah, meze neza. Urabibona ute se? Iyi modoka ni nziza cyane kabisa. Nawe nyine ibyiza birahenda, nta kundi. Ntabwo nari nzi ko ufite imodoka imeze gutya. Ni ukuvuga. Umeze ute se? Imeze neza. Umutekano birageze neza? Biragenda bimeze neza cyane. Hari abana bari barananiranye, ariko byabaye ngombwa ko njya kubasura. Ndagenda menya amakuru yaho, biba ngombwa ko ntanga raporo nyine mu nzego zinkuriye. Ako kantu. Ni ukuvuga ngo muri make ikintu cyitwa umwana, urubyiruko, ni ukurureba tukarwitaho, ni nacyo kintu cya mbere, kuko buriya igihugu iyo gipfushije urubyiruko kiba cyanarangiye. Biba byarangiye, nta kintu kiba gisigaye, kuko urubyiruko ni Rwanda rw'ejo. Kandi ni ukuvuga ngo urubyiruko rupfuye rugapfa nabi, ni ukuvuga ngo ejo hazaza nta kindi kintu twaramura. Ubirimo neza. Byarangiye. Mbirimo neza. Birimo neza. Ahubwo sinzi ukuntu hasi hano hirya mbona abana bari hanze barimo baragenda kabisa, niba baragarutse bari barabajyanye mu kigo ngororamuco. Ako kantu. Sinzi ukuntu bimeze. Hari igihe twigeze gutanga raporo, twigeze gutanga raporo kugira ngo izererezi zose, umwana utiga, twatanze gahunda nziza kugira ibigo byose barye banywe, urumva, ariko umwana abashe gufata uburere bwiza. Ahubwo uriya mwana afite imico mibi, yazanye hano n'ibigabo by'inda, ku buryo niyo byamuryamaho byajya bimwidundaho ukagira ngo ni agatenesi. Birakureba. Eh? Birakureba, bimwidunzaho birakureba, si iwabo. No, umva, ikintu kibabaje ni ukuri mama, uriya mwana yari arimo avuga ati kubera ukuntu mama nkanyisha tujya Igisenyi na bino bigabo, ikintu nifuza ni uko nyine ngenda nkaryoshya nkazagaruka nanjye nta mururumba yo kuryoshya ngifite. Cyangwa nawe wamwifuzaga? Burya nta oya, ego ko mama, umwana mabuja bankubita mu cyico none mabuja yanyica. Hanyuma Ahubwo karibu. ukamwiruka. Karibu sana. Karibwe mu nda, sinshaka kwinjira, nshaka kugarura umwana w'umwana wanjye mu nzu iwabo, niba ngombwa ndasiga nkwiruka. Ukuntu se ejo bundi ndamwinginze nkamuga ati wambaye ukinjira mu nzu sha, nanamuguyaguya ni waje ukinjira akanga. Ese ubwumva koko ngewe ari ikosa nakoze? Aragenda arongera aragaruka. Ikintu nashakaga ko ari ukugira ngo aze aryame nyine, ubwo wenda akaryama, nkamucungira izamu nyine, kuko mabuja na bosi baba badahari. Yagira ikibazo nyine nkinjira mu cyumba nkajya kureba nimba wenda itara ryaka, cyangwa nkayizimya. Ibi bigomba gusubirwamo. Nyokobuja naza ndamutegeka kukwirukana. Ujya nyine injira mbanze nguhe icyayi turabivugana. Ninjira ibikize ko njye nje kugarura umwana mu rugo? Ku mezi 2 umaze guhembwa urumva wabyimbye, wujuje ikoroboyi. Uriya mukobwa ni indayabutwi n'izina ry'Imana. Wararanye nawe se? Ni indaya yawe? Uvuze ngo ndi iki? None se mwari muzi? Oya, uri kumbeshyera numva nta soni ngo nagiye gukubita. Yego nyine muze manze munywe icyayi turavugana. Wari urimo uramubwira. Sobanura ibyo wari urimo mbwira. Ko nta n'isoni ugira. Oya, ndimo kumubwira nyine kugira ngo wowe urambeshyera mari nta soni. Urambeshyera ndi kukumva. Siko nta n'isoni ugira. Ngo uvuze ngo avuze ngo uri indaya. Ariko siko nta n'isoni ugira. Njyewe uranyita indaya. Ntabwo muze kunywa icyayi. Bigaragaza ko wamubeshyeraga. Ntamubeshyeraga. Injira mu nzu. Ubundi yingeruza. Nyokobuja natakwirukana azaba atari ngewe. Injira mu nzu mwana we. Urekane n'iyo mbwa y'umuboyezi. None se ntabwo wowe winjira? Ko numva kuvuga ngo ugiye kwa Kamariza wabire tukabanza ukanywa icyayi. Ntacyo nenda kunywa kuko nawe ngiye guhangana nawe. Abarozi b'uyu musozi ngiye ndashaka guhangana nabo. Asoni. Umva hari n'imigati. Ubona ngiye nkennye ku buryo ntakigurira umugati wanjye ruzawe. Yego. Niko niyo mpamvu rero tugomba gushaka umuntu wese ufite n'umwana utiga tugomba kumujyana tukamushyikiriza ubuyobozi. Aya niko bigomba kujya. Ni ukuvuga ngo rero urabona njyewe inshuro nyinshi yarijya mba njya mu kazi simboneke, ariko iyo naje ngomba kumuha raporo nanjye nkazitanga no mu buyobozi bunkuriye. Kandi n'ubundi ubu ngubu nari nzi yuko ndibuze kubareba, ariko nkaba ngize amahirwe nkaba mbasanze aha ngaha. Ni byiza cyane. Ngize amahirwe kabisa ubundi nari kuza kubareba. None se reka tutagivuze byinshi, hari urugo uzi haba ari abana batarimo kwiga kugeza ubu ngubu dukora ibishoboka byose tubibakorere? Ntabo, kuko abo nari nzi nabo ngabo natanze raporo bakabajyana mu kigo ngororamuco, ariko nabo bagarutse. Ubu ni ukuvuga ngo ndi kugenda ashaka andi makuru ku buryo byanze bikunze tubashyira ku murongo. Hari umuturage uretse kumuhamagara ngo umwana wo kwa Petero uramubona? Umwe utuye munsi yo kwa Yohana uramubona hariya, aho nawe agomba gukurikira. Aho naho ndahajya, aho naho uhagere. Kandi biba byiza burya iyo ugiye kuno ku mujyanama w'ubuzima aguha gahunda ukamenya icyo ugomba gukora. Ni ukuvuga ngo rero byose tubijyemo tugaragare neza. Urabona ko tumaze kuba aho badutoreye hari icyagenze, hari intera twavuye mu mudugudu wacu wavuyemo, hari undi wagezemo. Dukore ku buryo tudasigara inyuma, tudasubira inyuma, kuko hano tugeze birakaze kabisa. Ahubwo niba ari n'ahantu ubu ngubu muri aka kanya ndabona ko mfite umwanya, paritse hari umuntu ntegereje kugira ngo tujyane muri gahunda. Ubu aka kanya niba ari umuntu waba ufite cyangwa se ukeka abo bana twanabacamo muri uyu mudugudu akanya ndubafite nk'iminota ingana. Naba ngiye kuguha akazi karenze ibyo ndabishoboye ndabyikorera. Yes, ndabyikora, ahubwo ndajya nshaka uburyo gahunda nkoze zose mpita nguha raporo kugira ngo nawe ubashe kumfasha noneho tubikore neza. Reka icyambere ni ubwumvikane, icyambere ni ubwumvikane, tugahuza byanze bikunze abantu bakabona umutekano uko bikwiye. Yego, ni byiza kabisa, hari ibi rwose. Kandi noneho najya ngo mbabwire yuko nugira n'umurwayi, nugira ikibazo kizaba kiri hano uzambwire, kuko murabona imodoka nyicura. mutura muri karitsiye. Ni amahirwe kuba mwarantoye, kandi nanjye nkafite ikinyabiziga kigomba kugera gute kudepana abaturage. Dukore nk'abikorera, dukore ikintu kidusabwa, sibyo? Kandi ntuzagire ikibazo, na kimwe, uzambwire. Reka nshake ukuntu ngenda mbona n'uwo muntu, ngo nawe ukomeze gahunda, ngo nugira ikibazo ujye uhita ugira gute? Mbikora nguhamagara, kuko nimero zawe ndazifite, nanjye izanjye uba uzifite. Ubwo rero gahunda ni iyo ngiyo. Sawa kabisa. Nawe ngere ariko n'imfunguzo nabazisize mu rugo, kamamagara umwana azinzana, ariko ntacyo, reka njye kuzizana. Shaka nsige mbikemuye. Kingura we! Ariko wowe niba uteza akaryoha. Kingura! Wagiye, ariko ubundi wowe urashaka icyana, ubundi wowe uri kutubaza iki? Iki? Nze nkwiye. Leta ariko genda nikingira ariko. Kingura wa mbwa we! Sohoka! Sohoka hano! Sohoka! Sohoka! Sinkubona aha ngaha. Fata n'ibyawe. Tumuka genda iwanyu. Aho wavuye. Ntabwo njye nasiga aka kavuyo mu rugo rw'umwana wanjye bigeze aho ngaho. Nta soni. Nari nkoze ubugoryi bwo kugusiga muri uru rugo. Sohoka mbona urenga. Mubona urenga. Uzaza gufata amafaranga yawe. Ushi! Gasiya. Nta soni. None se mukecuru, none se nta n'igihumbi mu mpaye? Genda uzagaruke gufata amafaranga yawe, nyokobuja yaje. Mukecuru, nako ni akazimu. Kazimu urabi iwanyu wa mbwa we. Sherine niwe wahamagaye. Twaraburanye kabisa, ariko se iyo umuntu agiye hanze nta nubwo umubaza uko bimeze ra? Ameze neza cyane kabisa, ibintu byaciyemo mba ndi ku mamodoka mpaye nka data kugira ngo se ndakubeshya. Ibintu byaciyemo, jya kuri video call ya WhatsApp nkwereke urebe imodoka nsigaye naraguze. Uri kuyibona? Narakize, uri kukibona? 40 miliyoni z'amadolari. Umperuka kera. Ahubwo uzaza ryari ngo nyigutemberezemo? Arabona ukuntu nkeye. Ni yanjye cyane. Ahubwo wenda nuko hari utuntu nari ngiye gufata ku isoko gato. Ubwo iminota nk'itanu ndaza guhita nkuvugisha, kambanze mfungure. Urabona ko ibintu byahindutse. Reka mbanze mfungure kabisa, mbanze ndebe. We uri iki ku mukaritasi? Sheri, buretse gato. Uri iki ku modoka? Sheri, urashaka kuyiba se? Sheri niko toka kure we bomba, furasha kunyibira imodoka. Imodoka ni iyanjye. Baza kwivuga kurya amafaranga ku modoka yanjye. Reka ndebe niba ntukari yino. Nari mama. Nuko umukire yari yibeshye. Oya toka, genda girayo. Nta soni. Ngo umukire isajya wese mugihe wogira imodoka wo. Toka. Sheri, sinjye no kubone mu nta soni. Cyangwa nimwe bwa busore mwe mugenda bwiba abantu. Nta soni. Vuga ngo ngugira imodoka. Pushpa, uturigeje ikizi. Je ni English man, uzurumva atari byo ndimo ndiga wowe. Urimo uranamvanga ahubwo utumye nibagirwa nangeze. Ejo ni English. Je ni English. Angende kwiga imibare, wangende kwiga mate. Ese uriga mate ejo nibaza n'icyongereza uzatangira uvuga ngo nize mate njyewe. Ugomba gukora exercice, ugomba gukora etude y'ikintu ejo tuzakora. Niba ari mate ugakora mate, yaba ari English ugakora English, yaba ari Ikinyarwanda ugakora Ikinyarwanda. Ese ubwo wajya gukora imibare ejo tuzakora English, urumva byahuriye. Njye mu cyongereza na mate munzanamo ngenzi Ikinyarwanda cyonyine, nta rundi rurimi nzi. None ubwo urumva uzagenda ejo nibakuzanira English uzavuga ngo Ikinyarwanda? Ikinyarwanda nacyo ntabwo nyizi neza, urabizi nawe maze igihe niga, nacyo ni ugufokeranya. Turashize none. Ubwo rero mwe muretse ngiye mbanze niyigira ibyanjye. Ibibazo. None se nigaga mudahari? Turi muri etide se? Ese ku muri etide ngiye muranyishyura se? Ntabwo uzi ko wize twebwe dufunze koko tuve mu kigo ngo uramuke. Ese ubundi mwangaga kwiga ubundi ndi kumwe namwe rero. Ese wadufashije ukatubwira. Tubwira mane ibintu bikaze mane. Byabyihoreye wese azaturusha iki? Kugira ngo se twabirekaga nta bwenge tuzi. Shatubwiye mane dufashe. Nose mbe byanze. Ese si mufite ikayi irimo note? Ngaha basi bari kujyana. Gareka mbaye ikayi irimo note namwe mwiyigire. Kari kose ubundi wari uri mu biki? Ngiye mba mbabwira ngo mufate intuza. Dore hera kuri no unit. Homework. Iyo ni note ntabwo ari iya homework. Andika vuba nanjye umereze. Gira vuba nanjye umereze, nanjye mediteho. Mbanze nandika ikibazo cya mbere nanjye agiye ikindi. Uzi mukimara kugenda rya tabi mwanyweshaga Mana nagize nahuye n'abantu bazima. Gute? Ako shabura umuyobozi ni namubona nzamugura akantu. Bite byanyu sha? Mukomere. Muteka. Komere. Komera. Meze bite? Muraho neza muteka. Muraho. Yego. Namahoro. Amahoro. Bite byanyu muza no kwiga none. Mudugu. Aba ni ba bahungu nakubwiraga rero bari baragiye mu kigo ngororamuco none baje. Basore bite byanyu sha? Mumeze neza? Courage, courage. Mumenye ko muri ibizamini biri byegereje. Turi kwitegura impamvu natwe twari twaje aha ngaha hari akayaga ngo tube turi gusubiramo. Yego. Mugende kwiga imibare. Turi kwiga imibare. Yego, ni ukuvuga ngo rero iki kintu ni ingenzi. Mu mibereho y'ubuzima mutegure hanyu ejo hazaza. Hajya wowe nawe nimwe mwe barajyanye muteka ni bano naba ngaba babiri. Kuko ntabwo yigeze agenda. Wabonaga yuko bari gushaka gushuka uyu kuko bamuhaga n'itabi akaryanga ubona atabishoboye. Ariko uriya ukabona ko ari we ufite amakara ariko ndabona yaratuje. Ndabona yaratuje kabisa n'uriya ndabona kuva bemera no gufata amakayi bakicara ku gasozi bakiga. Yes. Ndabona ko batuje. Yewe tuvuga ngo rero igihugu cy'abakene. Sibyo? Nimugire mukorane umwete, urumva? Mugire courage kugira ngo ejo hanyu hazaza muhategure neza. Sibyo? None ni ukuvuga ngo ikintu muzakenera cyose mutekano muzakimubwire nanjye azagira gute? Azakimbwira. Kandi nta kintu muzatuburana. Sibyo? Kuko igihugu cyafashe umwanya kibitekerezaho kugira ngo muzamuke mugire courage mugire imibereho myiza. Sibyo? Mwangiza mukabyitesha. Mukorane courage, urumva? Mwige neza. Icyo muzaza mukenera tuzajya tukibafasha nta kibazo. Ewana courage petit. Ewana ubabe hafi kabisa. Kabisa rwose muyo. Kandi ikibazo bazaza bagira ujye ubasobanurira. Kandi ubona ko bafashe isura nziza. Courage rero ntabwo. Ibitabi ni mwabiretse se? Barabiretse rwose. Nizere ko tutazongera gukubitana muri kunywa ibitabi, ibiyoga mutaha amajoro. Sibyo? Yes. Muba abana beza buriya mu minsi izaza tuzanabahemba. Byanze bikunze nzajya nza kubareba kugira ngo mbakurikirane neza, menye amakuru yanyu uko ameze n'ibibazo mufite mubashe kubingezaho. Sibyo? Noneho ngende nkemura ibibazo byanyu gahoro gahoro kugeza ubwo namwishimye. Muri kubyumva? Kandi byanze bikunze mu minsi izaza nzashaka uburyo ngiye mbihembera ku giti cyanjye nimbona mwarabikurikiranye. Sibyo? Si hazagira umuntu dukubitana afite ikibazo yaranze kukivuga usange duhuriye hirya no hino bagenda bamuvugaho ibintu bitari byo. Muri kubyumva? Mwige cyane mushyireho umwete, mwige neza kabisa. Kandi noneho mujye mwubaha n'ababyeyi no mu muhanda wo mugenda mugaragaze ko aho muvuye muhavanye inyigisho. Sibyo? Sawa sawa. Sako mbyumva kabisa. Ikibazo buriya nta kuntu biba bitworoheye. Urumva? Abantu ni danger. Ariko reka ibyo twe turimo tubyibonera. Uzi ko mfite ikibazo cy'umwana wanjye urembye maze amezi 6 mu bitaro. Nta makuru ufite ariko. Makuru se nyaye hano muri uyu mudugudu harimo umurozi witwa Kamariza. Niwe ugiye kumara abantu. Oya. Ahubwo wowe ucunge neza umwana umuvane kwa muganga. Ngiye mbyuka ngenda njya mu kazi njye mu biki byose kumva ni ibyo bintu bimeze. Niba barapimye bakabura indwara, bakamunyuza mu cyuma bakabura indwara. Shakira mu kinyarwanda. Ibindi ubyihorere. Kuriya niwe wamurangije. Oya. Reka nkwihorere. Njye ndamurwaye ahubwo ndashaka kumuhiga. Ariko ayo magambo yanyu, ariko hakenewe ari benshi batuye muri no quartier usanga bagira ibigambo by'icyo navuje kwambara no kwa dogiteri bose. None ngo njye ni mu kinyarwanda. Hanyuma igisigaye barapimye indwara barayibuze. Si ikintu nakora rero nkanjye mfite amafaranga ndayafite. Rero ko nta kibazo na kimwe n'abadogiteri bose narabafasha. None ngo amafaranga rega ntago agura byose. Uzi ko hari indwara inanirana kwa muganga w'ikizungu ukajya mu kinyarwanda kandi umuntu wawe akaba muzima. None urimo urarangara ku mwana umaze icyo gihe cyose mu bitaro. Agakira se? Arakira nyine. Agakira. Ni uriya wamurangije. Burya ikintu cyitwa n'abakene n'abatindi n'icyo cyose bagira ibintu bw'ubugambo, ngo baramuroze, ngo sinzi, ngo hirya no hino. Ibyo bintu nibyo koko? Ariko noneho mbanza mwebwe murabemera gato, mwemera ari uko mubonye. Oya, ntabwo byumvikana. Burya iyo niba mufitanye ikibazo, nta kibazo mufitanye. Nta kibazo ngirana nawe, ariko ni umurozi, turabizi neza. None se hari abandi baba barumvise babivuga basi? Umwe se, babiri se? Tugende tujyeyo urebe ko tutari bumibi. Harya ngo kitwa nde, kitwa nde ako kagore? Kamariza. Kamariza? Ntabwo ukazi ka kagore kari aho ngaho k'agakara kabuze uko kigira. Ariko nigeze kumva mu kagatara avuga yuko ngashobora kuko ibyo bintu bibaho, ariko njye ntabwo ibyo ngibyo tuba tubirimo, ntabwo tuba tunabyumva, kuko numva abantu bagira n'inzika, umwe ngo sinzi ngo narwaye, ngo bandoze, sinzi, ibyo bintu mukabihoramo. None umwana wanjye burya yaremaze n'ikintu nameze simbyiyumvisha neza. Abakire nyine mwumva mutinze. Reka njye no kwirebera umwana. Niyumva ukeneye amakuru ya nyayo cyangwa se kumenya uko ibintu. Oya buretse, oya umva tumaze nkubwira, sibyo? Mbabarira rwose, umwana wanjye ararembye, sibyo? Mbabarira tujyaneyo, tujye kumusaka, niba ngombwa ndahamagara n'ubuyobozi buzi. Uvuyeho se nawe urabyemera? Oya ntacyo nyine, kugira ngo tumenye, nanjye none mmenye inkuru nyankuru neza neza neza. Niwumva ubikeneye uzajya. Oya buretse ko mbabarira nukuri. Ariko bite byawe? Reka mpamagara abantu duhite tujyana. Watangiye ubihakana, sigara ubahamagara niwumva unkeneye. Reka ndababaye, umva mbere urababaye ndabyumva, ariko none se ugashaka amafaranga basi? Nagiye. Oya mbabarira rwose, ushaka ukuntu njyanayo. None se ubwo uragiye kweli? Njye nyamara hari ijambo umbwiye, hari ijambo umbwiye. Reka mwumva nabi nicyo kibazo cyawe. Ikibi cy'abariya rero ubona bo bashaka agiye kunshakamo amafaranga. Niba tubonye twese babona baguha amafaranga, ibyo uvuze byose ngo ni amafaranga. Ngo si ibintu byazo. Ndahamagara ubuyobozi byanze bikunze, ndajyayo. Nanga no kunjyana. Ndafata n'abandi gukore mu giturage. Banjyaneyo. Reka ngende njye gufata umwanzuro w'ibyo bintu. Oya. Oya ntabwo.